Tumaze iminsi tubona abantu batubwira ko batakitubona online, twagize ibibazo kuri YouTube channel yacu. Ikipe yacu rero yagerageje kurwana nabyo kugira ngo barebe yuko byakemuka. N'ubu birakomeje, ntibirahagarara. None se Peter, ariko mu gihe bitarakemuka, twavuze ko tutareka abantu ngo bakomeze bicwe n'irungu. Turavuga tuti reka tubashakira aho bazajya batureba. Ubwo ibyo bintu binyomoje amakuru yavugaga yuko cane ishobora kuba yavanyweho mu bushake, kuko hari abantu benshi batekerezaga yuko ngo yavanyweho mu bushake kugira ngo bazagaruke. Kereka mbonye ingero zabo. Ingero zirahari, kuko hari n'inkuru zabyanditse, hari n'ibitari n'ama interview nabonye kuri YouTube abantu babivugaho, bavuga bati abantu ariko baye wubonye ibivumburikana byose ukavuga ngo ino ntese twe ko turi kuvuga ntabwo turi abantu. Oya, ndakubashije ngo ubone ibivumburikana byose ukavuga ngo abantu bavuze. None se ningo nawe niba wibarira mu bivumburikana byose bumburikana ahubwo we tubwire byagenze bito mbiza gukimbabwira wowe wababwiye uko nawe ukorera muri Detroit. Ariko niwe muvugizi wa Detroit, twaragutoye turakwemeza. Nge mvugira Detroit Award. Oya, wabyetera. Aho twagukuyeho twagira Detroit Award. Detroit nk'ikiganiro. Detroit nk'ikiganiro. Umunyamakuru ucicayemo wese arakivugira. Muri wese rero nawe urimo ngaho uvuga. Nawe rero uravuga. Ndavuga ntari. Banze. Tondeka ibibazo byose ushaka kubaza kuri iyo ngingo. Noneho ngo runatangira ubisubize. Hoye. Ndaguhindaye ubu. Cyangwa tubigabane. Okuza gusubiza kimwe nsubiza ikindi. Ntacyo. Ntangire. Kuko twese turimo. Reka mbanze nsubize icya mbere. Icya mbere ni iki ubwo? Bari wowe ukimbaza, nzajya nanjye nkubaza. Okay, ni iki wabwira abantu bari baratubuze online? Ni uko natwe twari tubabajwe n'uko batari kutureba. Bivuze ko ntacyo tutagombaga gukora kugira ngo bongere batubone. Kuba rero tutarabikoze, ayo bataratubonye ni uko nyine bitari byoroshye. Na n'ubu bitacyoroshye, ariyo mpamvu twasha. Fasi ndi YouTube channel, tukaba rero tuba dushyizeho. Nanjye reka nkubaze rero. Iriya YouTube channel ngo kuko umwe ari mwarayikuyeho. Ese ko wowe nawe ukikuramo? Ije muti koko twari twarayikuyeho. Iriya YouTube channel kubera ko ari uri kubaza nanjye numva uzajya wikuramo. Oya, ugomba kujyamo. Kereka iki dasaba abantu babiri. Nk'ubu ndakubajije ngo ni iki wabwira abantu bari batubuze online? Ni iki wabwira abantu bavuga yuko wabigizemo uruhare ari wowe wayikuyeho? Kubera iki se ngewe ikibazo sinasubiza ikibazo mbere na mbere gipfuye? Kubera yuko bose bazi ko ikibazo gipfuye ntago nagisubiza. Impamvu dore impamvu wavuga ko ari wowe ni uko na YouTube channel yawe y'imiziki yagiye hagacamo iminsi mike niya Detroit ikagenda. Ariko ndabaha urutonde rwa channel nyinshi zagiye kukizo batabihuza. Ntago bahari nabo ntiduhora tuzababaza. Oya, reka tubaze wowe uhari kano kanya. Bihuza iyanjye yagiye niya The Choice Live. Nk'uko hari niya runaka yagiye, hari niya runaka yagiye, hari niya runaka yagiye. Ni nyinshi. Ubu ngubu iyo turiho niya The Choice Live. Iyanjye ushaka kuzayimbaza. Yego. Azantumire. Noneho reka nkubwire ya The Choice rero. Iyo YouTube channel ya The Choice irimo urahunga. Ntabwo nyihunga. Uri kuyihunga. Kandi njyewe nkorera The Choice, ubwo se ntavugiye The Choice. Yivugire rero. Ntihaguruka ngataha. Babwire rero. Ntihaguruka ngataha. Ntabwo umwe arimo arayikuyeho. Ariko uko wikura amashya turimo kwanga. Oya, ni nishyira muri tumwe ngo ninsubize. Ntabwo nishyizemo. Ni icyo ngicyo urimo urahunga. Humura. Ntabwo ni ukubwire ngo usubize. Vuga uti ko bavuga ngo twari twarayikuyeho ku bushake. Ko bavuga ngo mwari mwarayikuyeho ku bushake. Suvuze ngo twa. Okay, ko bavuga ko umunyamakuru ushaje akiri umwana. Ko bavuga ko twari twarayikuyeho ku bushake. Nta kibazo kiriho ariko. Ubwo urumva hariho ikibazo. Shyiraho akabazo. Urababwira iki? Abanyamakuru babazanya babateye ubwoba. Ikintu nababwira ni uko tubaye twarayikuyeho ku bushake. Ngo harya ngo bavuga ko ari iyihe mpamvu? Bavuga yuko ngo twayikuyeho ku bushake, uri kumva, kugira ngo tuyigarure ngo itwike. Urabona ngo babanje no kuvuga ngo jugumirana, rero mwabanje kuyikuraho, aho ngo reka nikuremo. Jugumirana The Choice bihure. Buretse, ndikuguha ingero ngo muyigarure, uri kumva, ngo abantu bayirebe. Natwe bakavuga yuko The Choice rero ngo twayikuyeho. Abo bantu rero inama nabagira. Uzi ko kuko turi live. Abo bantu rero inama nabagira. Nibareke kujya bumva ibibomborekana byose, bashakira ukuri kuri ba nyirako. Kuri suruse nzima. Urugero niba babo bakuvuzeho ikintu, bategereze wowe uze wivugire. Uvuga uti ngiye bimeze gutya na gutya.
ibyo bintu ku bwanjye bimeze gutya na gutya mbizi gutya na gutya na gutya ugasubiza aho ngaho bigenda gute tumenye icyo tugenderaho ariko ubuhadutse abamamye mugani wa babandi bicara bakanariza niyo nkweto wambaye bakavuga n'amafaranga wayiguze naho wayiguriye kandi yaraje ari kado twari tunari kumwe kandi yaraje ari kado hakaba abandi bamamye banari tayari yo kuvuga ngo hari ku isaha ya saa 12 ku itariki ndabyibuka icyo gihe twari turahana mfite n'amafoto nibiba ngo mwanzayashyira hanze ariko wenda ati ibyo ngibyo ati ni ubuzima bw'umuntu ntago nabijyamo byahese byokanye umuntu akabesha ngikintu nk'icyo ngicyo kugira ngo nyine ashakishe uburyo inkuru ye yabiyukuri nge nabonye super manager arimo kuvuga ngo biriya bikombe by'abari yakuru na bamuyoboke ngo babyiguriye ahantu muri Kenya ngo barabizana ngo nabyo bigeze bahabwa aranavuga ati ngo hamagarira umuntu bajya kubigura se n'amafoto barabafotoye eh we n'amafoto afite n'umuntu wabibagurishije afite nimero ze aho ati muguhamagarira Nabuga se ko nababonye muri sare babahamagara habaye umuhango havugwa n'amajambo eh babahereza ibihembo babiguze gutimwe muri shop yego wowe utagira ngo babyishuye kubategura bagiye muri shop barabigura bajya kwandikisha eh barangije bageze inabahamagara abanyamakuru kuri report bati ni muze twatsinda ibihembo Ni bibazo. Urumva inkuru z'iki gihe. Ikibazo cyanjye cy'akabiri kindi kiragira gite. Uvuze yuko ibyo bintu mbere na mbere ndagira ngo mbanze mbaramana amatsiko. Reputation ya The Choice Live ni Sibo TV ntago kuva kera aho babimenyeye bishingiye mu kubeshya urumva ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo bakunde barebwe cyane yuko audience bafite cyangwa bari bafite na mbere y'uko tuva online ni nini cyane kandi ntago ari audience isabwa kubeshywa ibyo rero nta gihe na kimwe ntekereza yuko abantu bagize ikipe ya Isibo TV na The Trees Live bashobora gutekereza kubeshya abanyarwanda kugira ngo bakunde batwike ya ntekereza ko ibyo ngibyo bitabaho yego uvuze yuko kubera yuko iriya yindi kipe kiri kubikurikirana twabaye dukoze indi yo kuba batureberaho mu gihe iyo ekipe iza bimaze kubikemura yari ihari kagaruka bizagenda gute iyo ngiye izasubiraho yari iri cyangwa izakoreshwa ibindi okay ubwo ni inzira kakanya yo kuba yifashishwa ubu ya ni inzira yo kuba yifashishwa ubu ngubu okay ya tukaba twasaba abantu kwishaka bakagenda bakayireba kugira ngo babashe kudukurikirana bagakora subscribe bakabwira n'inshuti zabo yuko twagarutse online kuri YouTube ko ariho bazajya bakurikirana ubundi amakuru n'ibiganiro tubagezwaho nk'ibisanzwe ubwo gira ngo YouTube channel n'ubundi yitwa The Choice Live kabiri hariho umubare wa kabiri uhita uyibona iyo wanditsemo muri YouTube uhita uyibona kandi n'ubungubu turi live n'ubundi aro rero hinjiye ibara ry'ubururu n'umweru ariko ndabona bari baza mbagakara gake n'icyatsi kijimye ibara rimeze neza Peter ubururu n'umweru babisa neza ibara riri mu gahinda ashatura umugabo w'inshuti yanjye w'igihe kirekire amwita ngabo ngabo Robin Ngabo wagwana ngabo n'amahoro ariko rero siporo ni ikipe sha urabona ukuntu ngabo yabyibushye urasatira perezida urimo urasatira perezida urabona ukuntu ngabo yabyibushye urimo urabishyiramo akantu k'akitozo kandi kawe ka buri munsi ngo ntazashiduka oya byabyara kuvunye biraharanirwa ntabwo wapfa kungana kuriya babu nibyo ta kw'imana cyane wese wapfa kungana kuri harimo imirima y'intoryi biba bisaba imikumbi y'ihene cyangwa n'inka ageze ngo ufite mifamu ukamenya ukuntu bimeze ku murongo uzi ko bitumye njya kureba inzego z'ubuyobozi muri reyo ngo ntebe ko nangabona we ngo kugira ngo abe promoted ari kugenda ejo bundi hari umukinnyi umuyobozi wacu yagiye kwakira noneho abona umuyobozi wacu ni umuyobozi w'abafana Claude Muhawenimana noneho uwo mukinnyi yari umunyamahanga atazi ikintu na kimwe mu Rwanda
no mu buryo bwa negotiation zo kuganira ama contract n'iki byarakozwe n'aba agents ku buryo we azashyira umukono ku masezerano agatangira akazi yabonye umuntu rero ungana gutya bagiye kumwakira muri jipe nziza batubaniye president tu byanze bikunze no naje njya ku myitozo ya equipe kamwe ku president ko tageza ku myitozo ku president namuheruka Kamu go presidente wa ekipa rahari akije tubaza na wahari Jean Fidel Jean Fidel rahari akije tu ati where is my president my president the one who signed me nako size kabisa ona ko niaba president wewe na ibisanzwe yeye ku muri banka hano nabatanzu bako ati karibu rwose nta kibazo VIP uba wayinje cyane uri uri fit ariko nta kibazo kuba ngo kimwe mu bintu byabanje kugora ngo abakigera mu ikipe ngo kwicara n'abakomeye byaramugoraga uko babonaga bose afite ari ukomeye oya bafite amasize ariko we bamureba bakabona wari n'ukuri umwaga mwicaye kuri tebo kandi ufite umuyobozi ngo bakagutuma ngo nzane amazi arasha ibyo ntabwo bihari ahubwo icyangoye kurusha ibindi kwicara amasaha ubona akazi dukora turabyuka tukajya mu materi tukazenguruka tugashaka amakuru tukayazana tukayatunganya tukayatangaza hakaba ubwo umuntu akubonye muri Sunday Choice Live akagira ngo mujemo nyina ya masaha yo gutangira icyumweru cyose mwakoraga ubusa atazi ko mumaze iminsi muzenguruka ahantu hose mushakisha nanjye rero ngo guzima nari naramenyereye bwo kubyuka amasaha runaka nkajya gushakisha ibintu runaka nkaza kugera kuri ku kazi ku masaha ya studio noneho ubungubu biransaba kubyuka saa mbiri za mu gitondo nkajya ku kazi ngata saa kumi n'imwe za nimugoroba inama z'urudaca inama n'umufatanyabikorwa runaka inama ibyo byangoye bya mbere kubahiriza amabwiriza y'ibiro nicyo kintu cya mbere cyangoye ariko nawamokeye maze umwaka mu kazi imaze kumenyera ku buryo nta kibazo nacyo aba bagabo baramenyereje felicitation kabisa felicitation urimo uragakora neza akazi usibye ko wenda ko hari utuntu nyine ujye uvuga two gutwika nkabona ntitubaye bagahita bavuga ngo ntera umwaka ariko akavore ejo nabonye ngo ikipe ngo bajye kwimenyera nk'ikipe ngo ntabwo ari ubwa mbere twaba tubikora bimenyera nk'ibintu ko tutari abantu bakina ibintu byahaga perezida ariko buriya kari akantu ntabwo ngo abatembe umwaka buriya rero mu ikipe kereka abantu bashaka kubyirengagiza urebye iyo uri mu bintu ukareba plan ziri gukorwa ukareba ibintu byose biri gukorwa ubirimo neza uravuga tutu niko bigomba kugenda ariko nyine football igira ibyayo buriya atangaza nawe ibyo yabonye uko ari mu ndani mu kibuga ariko nawe ntabwo ajyamo hajyamo abandi bikaza kwanga ariko niyo mpamvu ngira ngo n'amakipe yo hanze murabizi bamaze imyaka myinshi badatwara ibikombe ariko aba sportifu nyine barabimenyera ubaye utari mu sportifu ngo watangiye kuzana ibibazo ngo ibi n'ibi ariko akenshi iyo ubona plan ihari aho turi kuva aho turi kujya mu nzira bikanga ibyo bita obstacles bikagira nabi ariko abona plan irahari akabona abasayininga akabona abo bavugana akabona n'ibyo abakinnyi babijije n'abakinnyi n'abagira ibyabo barakubwira ati none ndagutuma umunsi uza wambaye ikote ebana byakwanga kubwira ati ikote rimwe ukubite ibyo ni ukarikuramo ukaryicaraho byanze kabisa wenda ni n'ikibazo abantu bakunda kwibaza buriya hari ama ekipa akina adaharanira ibikombe ubona rwose batari competitive kuri yoshobora kujya ku gikombe babungukira hehe ikipe y'umupira w'amaguru yego hari ibintu ama ekipe arwanira bitandukanye ama ekipe yose yo mu Rwanda arwanira igikombe ntabwo bishoboka yewe I'm sorry to say sorry ko ama ekipe arwanira igikombe mu Rwanda sinatinye kuvuga karabi ako yihangana cyarimo ragasoje jo Kens mutazarebana nabe oya Jake Kens ni inshuti yanjye sinabura kuvuga ibidatemera ayi sabe inshuti yawe yari boss wawe oya Kens ni inshuti yanjye akaba na boss wanjye yarankoresheje imyaka 4 ari ibintu byoroshye ariko ikintu ndi kuvuga nuko na warabizi twagiye tubiganira nigiye yankoreshaga nabaga najyaga muserereza nkabuga nturampatse ariko reka nkubwize ukuri oya twaraganiraga cyane nuko numvise adakunda ukuri iyo bivugiye kuri radio bitangazamakuru bye abantu bamwibeshyaho Kens agira ibintu avuga kuri mikoro akagira n'ibintu avuga muri kuganira kuri mikoro ni umutwitsi ijana ku ijana ariko ubundi Kens ni umugabo w'ibitekerezo uri realistic
ufite ubwenge bwinshi ari mu bantu bafite ubwenge bwinshi nabone ku buryo iyo muganira ukamubwira uti ntabwo ushobora gutwara igikombe mushobora kubihanganira ukamuha ingingo zawe akaguha ingingo ze ariko abantu bakunda kumufata nabi bakavuga ngo ararakaranga akirukana abantu yano kumubeshya buryo umuntu uzumva KMC yagiranye nawe ikibazo mu kazi abafite impamvu z'akazi ntabwo zari ibintu bishingiye ku masentiments emotions oya none ko yakukanura uvuze k'ibikombe ama equipe arwanira ibikombe mu Rwanda cyane cyane ibikombe bibiri igikombe cya champion cy'amahoro akunze kuba arabiri na Aperi cyangwa Lyon Sport Lyon Sport cyangwa Aperi niyo mpamvu iyo tugiye kubibara nk'ubu ngubu Aperi mu gikombe cya 2021 hari mu myaka 33 ishize ikipe iri successful cyane tunafelicita kuba yaratwaye igikombe cya champion uyu mwaka yego turi mu bikombe birindwi bya nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu myaka ubwo 33 33 hari imindi ikipe imwe yanyuzemo yitwa Traco iragitwara nayo itisenyuka bibikomeye igikombe cya champion cyo mu Rwanda kirakomera kirakomera cyane abandi bose impamvu batabikora ni ukuvuga ngo hari icyo kintu cyo kuvuga ngo hari intego hari icyifuzo hakaba no kuba bishoboka abandi rero bungukira hari ama equipe ubona y'uturere abagomba gukora mobilisation message z'uturere bashaka gutanga mu karere ka runaka Lyon Sport yagiyeyo hakaba ari abantu 400 bashya binjiye mu mujyi wa Ngoma n'usuje twari turi Ngoma abantu 400 bashya binjiye mu mujyi wa Ngoma baje kureba match uboneraho gutanga ubutumwa bw'akarere ka Ngoma runaka hari ama equipe abayeho mu buryo bwa mobilisation ariko igikombe gye mbona ari izebyiri akenshi zikunze kuba zikunze twahoze tubyibaza hano na Peter igikombe cya champion umuntu yagitwaye abatwaye amafaranga angahe miliyoni 25 25 ntizagura n'umukinnyi ubu ngubu aho binageze biragoye iyi equipe imwe itwara igikombe cya champion ubwo ndajya muri izebyiri ntishobora kujya munsi ya miliyoni 900 mu mwaka muri guhatanira igikombe cya miliyoni 25 ariko hari uburyo zinjira igikombe cyo niburayi ntagari mu Rwanda gusa niburayi igikombe cya Champions League igishobora no gukontribua 5% ya budget ya Man City nishoboka hari ubundi buryo muri bugende mu yakorera ukaribu ukaburi buze kuyakorera kuko watwaye igikombe utagitwaye umufatanyabikorwa witwa runaka akaba ataza kugwa amafaranga ye ni uburyo butandukanye bigende bikorwa ariko ntawe kuba igikombe ari amafaranga make yakaba yiyongera turabyifuza ariko ubwabyo si ikintu cyatuma abantu batinvesti isango bitegure ubwo ntabwo bishobora gutuma se abaperezida b'ama equipe amwe namwe bagurisha nyine imikino nk'uko bijya bivugwa akavuga n'ubundi nta mafaranga tufite reka imikino nk'iyi tuyicuruze dukuremo amafaranga ubundi gihe igikombe ntacyo kizaba ntacyo turi guhatana ntabwo kiri muri business ubundi kugurisha imikino ni ibintu byitwa match fixing bigize icyaha ni ibintu ikigo cy'igihugu cy'ubugenzacyaha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ushobora gukurikirana bakaba banaguhana bakagufunga kuko hazamo na za ruswa hazamo ibintu nk'ibyo byose match fixing rero ntabwo burya nese abantu barya ruswa nuko bakennye oya abantu barya ruswa suko bakennye ni ingeso gukora abantu batarya ruswa bakora imirimo yabo neza batinjiza amafaranga nk'aya barya ruswa abarya ruswa ni ingeso ni icyaha nyine hari abantu bafite umutima wo gukora icyaha rero match fixing nta na hamwe ihuriye no kuba amafaranga ava ku gikombe ari make gusa dufite ibyo twifuza abantu ba mu mupira twifuza ko usibye n'igikombe gusa hashyirwaho n'amafaranga y'imyanya ndabihuza n'aya makompetisiyo ku mugabane w'Uburayi iyo ukizeho ngo umuntu uzaba uwa kabiri azabona ya uzaba uwa gatatu azabona ya uzaba uwa kane azabona ya bituma umuntu atavuga ngo ngo n'ubundi kuba uwa gatatu ntacyo bimaze n'ubundi kuba uwa kane ntacyo bimaze kuko nimba uwa kane ndatwara amafaranga menshi kurusha uri bubu uwa karindwi ibyo byakabaye bishyirwaho mu nzego ziyobora umupira w'amaguru mu Rwanda unfortunately ntabwo biraba reka tugaruke kuri perezida wo gatoya abafana turababaye uriya nawe arimo ujya umubona kuri stade ngendaza cyane nyine urumva noneho kagize indushyi kuko numva umeze nk'ushaka kwikuramo arimo ntabwo urimo ngo se ubaye huta ndi mu bakunzi bare fil twarabanye mu myaka y'umunani itandatu ishize dukora simva uburyo ntabwo ibyo bintu wabyumva dushyira ama kompetisiyo mpuzamahanga tuba turi kutwumvikana gakeye ni muri bona b'abantu bacu rwose muzi wabaye invitation kugira ngo numve ko ibyo bakora nabyo tubiha agaciro yego mbona nawe bakwanditse mbona mbwa ok urumva ko rero ndi mu bakunzi ntabwo ndi mu bafana kandi ngo bari mu bantu bazi byibuze abanyamakuru bose baba entertainment bisanzwe
y'imiziki n'iki cyangwa bya siporo abakunzi bariyo abane baranigaragaza baravuga ati twe ntabwo tubisha yego ibyo uvuga n'ukuri ntabwo mwishimye ntabwo twishimye ariko hari bigaragara n'ibyo bya bitwa by'umupira nyine cyane cyane nk'uko iki gikombe cya championat ntitwagitwaye cy'amahoro nacyo twavuye mwejo bundi ntitwagitwaye ariko wenda hari ibisobanuro bivuga ngo kuki tutagitwaye nabyo bifatika bigafatika se koko birafatika kuri akugiye kureba twagize ntabwo nabyita umwaka ku mwaka ugiye kugenda mu Kristo buryo umwaka usinzi ntabwo definition y'umwaka ntabwo marchance yeah exactly wewe tubikira amahirwe make amahirwe make yego twagiye duhana ibibazo bitandukanye cyari cyane mishinye ku bakinnyi kugiye kureba ikintu ikipe bari gushaka abakinnyi ndavuga ubuyobozi buri gushaka abakinnyi bazakira muri Rayon Sports twashaka abakinnyi ba championat mu Rwanda ndetse na competition mpuzamahanga ariko sinzi uko byaje kugenda tubura abakinnyi bagera kuri batandatu ngo baratwifuza kubisobanura cyane bagomba kubaza mu kibuga habanza mu kibuga abakinnyi 11 ubwo yavuyemo batandatu basigaraga abahanga yasigara batanu munsi ya kimwe cya kabiri munsi ya kimwe cya kabiri bivuga ko n'abandi bakinnyi bisuba ko tarabakinnyi nabo ariko ugiye vuga ati abakinnyi batandatu umwanya ku mwanya muri defense mo hagati kugera imbere kuko ati ndubaka gutya nzakina gutya none ni biba na byiza muri leta urunzongeramo aba naba nabyo byende ku bushobozi ufite kuko nka makipe nuko ngabera babwiye iyo vuga ngo amafaranga arenze hafi miliyari urumva nduvuga ngo miliyoni 900 ni hafi miliyari nduvuga ngo nabuvuga ati babane nabo bazaza nzabagore ariko muri leta urunzongeramo nabandi bitewe nuko ikipe izabayitwaye neza yego so ari byaje biba bitandukanye n'ibyo abakinnyi twagiye tubura ku buryo ari ibintu nkuko nahoze mvuga ngo ni nkuko umuntu ashobora gukora nk'ubukwe bikarangira ukuvuga koze nk'ubukwe nta kibazo ejo madamu wawe nta kibazo yaje kubyara umwana wa mbere wambwirwe tumubura kukanya nta kibarenza baravuga ati umwana aragiye ntakunda byagiye biba tutashaka gusubira mu bakinnyi bisanzwe kuvuga ngo umukungu umwana wakoze ibintu bitwa ruvumba akora ibintu nawe bise byageze gute kubona aragiye kubona ngo wari umukinnyi runaka uhari umukinnyi witwa Amajyari ukombeye gusinkina ngo nduva rwaye z'urwaye iki ngiye nduva rwaye ngiye no tujye na Faisal ahenze ati ndaci Burundi gakeye nuko uko bimeze ntabyo nibikunde kumva umukinnyi Rogera afite amasezerano ati giyewe ni mutayampa n'umuntu giyewe ntabwo uzanashoboka ati n'urugero na penalty ijya kuyitera nzayihe umuzamu uko ukina kimwe wakora ndiri ibintu buri kintu na kimwe wakora ku buryo hari nibyo tutagomba gutangaza icyo giye ko ikipe bafana yebaga barayibonaga nabo ni impamvu bafana bariyo siporo kanya bivugaho ejo bundi ngoma abonye ko nubwo nta gikombe duhana ariko abafana ba Rayon Sports bayiherekeje baruta abaze ku Nyamirambo nabonye uno munsi ikipe kandi ngomba gutwara igikombe cya Champions cyangwa gitwaye bigaragaza ko ibintu twagiye duhura nabyo ni ibyago ni malchance ariko gahunda yo planning yo yari ihari ariko nanone burya hari icyo bikwereka buriya ugiye mu byago cyane njya nkunda gushima cyane His Excellency ni uvuga ati Rwanda aho rwavuye burya ari ibintu ucamo bikagira icyo bikwigisha kugira ngo umenye icyo uri bushake imbere hazaza imyaka kigiye kuba myinshi nta gikombe sugora abafana abakunzi mwe mareze barinjira ubundi banagusobanurira abafana hari igihe muba bias tugasaba muri kurwanira ibintu ntekereza yuko ekipe idashyira imbere cyane vision ya Rayon Sports cyangwa inyungu zikomeye za Rayon Sports mushyira imbere no gutwara ibikombe kuruta ibindi bintu byari bi byose cyangwa hari ibindi mushobora hari izindi nyungu mutageraho mukumva muhagaze neza gusa nubwo igikombe giza n'ibyishimo kurushaho ariko ntibibuza ko nubundi ikipe bayeho neza Peter na Babu ngiye kuba realistic ngiye kubabwiza ukuri kwa nyako kumupira tubwire cyane cyane kuri ko muri Rayon Sports icyambere nuko igikombe cyabuze kandi biratubabaje mu byukuri biratubabaje ijana ku ijana ko turi muri ya ma equipe abiri nababwiye muri analyse yanjye bwite muri Rayon Sports igaragaza ko ni APR cyangwa Rayon Sports nize byiri mbona nkunda kubona mpamahirwe ariko let's ourselves tubikore mu mibare turabara imyaka 30 mu myaka 30 Rayon Sports twembe ibikombe bya championat 7 uramutse ugiye gukora impuza ndengo uraza gusanga n'ubundi ari ibikombe 4 cyangwa 5 nako imyaka 4 cyangwa 5 ekipi ishobora kumara idatwara igikombe which is not good which is not our target Rayon Sports si ibyo ngibyo yifuza ariko tugomba nanone kugaruka ku yindi ngingo ivuga ngo ubushobozi buhari burangana iki rimwe na rimwe hari igihe ibyo twifuza bitamitinga ibyo dufite tukaba dufite
icyifuzo cyo kongera ibyo dufite kugira ngo tumitinge ibyo twifuza. Yes. Ariko rimwe na rimwe ntago bihurije na kwijana. Ekipe ya Lyon Sport yigeze kuba hidatwara igikombe cya champion imyaka 9. Hagati ya 2004 yatwaye igikombe cya champion 2004 yongera kugitwara 2013. Yego. Haciye imyaka myinshi. Yewe no gutsinda umukeba bigoranye. Ikintu kiba gihari ni kimwe, abafana ba Lyon Sport ikintu mbashimira, ari nayo mpamvu nshimira cyane uyu mugabo twicaranye. Yabaye n'umuyobozi wa Lyon Sport muri iyo myaka, umuyobozi w'abafana ba Lyon Sport muri iyo myaka aho byari binagoye cyane. Abafana ba Lyon Sport ndabinabihuza n'ikibazo cyawe cya kabiri, ese ni igikombe gusa? Hari tradition, umuco wa Lyon Sport, amaraso ya Lyon Sport, umwimerere wa Lyon Sport utaba ku gikombe gusa. Igikombe ni ikintu cy'ingenzi, ni ikintu cy'ibanze, ni ikintu dukeneye twifuza gutwara iteka ryose. Ariko mu gihe kitabonetse byagenda gute? What do we do mu gihe kitabonetse? Waruvuze uti intego ya mbere ya Lyon Sport ni ugutwara igikombe gusa. Ni ukuvuga ngo uramutse udatwaye igikombe byaba bimeze nk'aho kuvuga ngo Lyon Sport ntayihari this time around, ndetse yakoze ubusa muri sezo yose. Yego. Which is not really true. Ntabwo ari byo. Reka ngurugire. Ubuyobozi bwa Lyon Sport buriho bwahuye n'ibibazo byinshi muri iyi myaka 3-4 ishize. Nari umunyamakuru ngiye maze muri Lyon Sport umwaka umwe gusa. Ahuye nabyo. Ariko hari ibyo perezida yifuzaga gukemuza imbunda. Imbunda cyangwa kubivugaho gusa bigomba gukemuka. Turabigarukaho. Sibyo. Lyon Sport mu myaka 4 ishize ibintu igezeho ni ibintu byinshi. Lyon Sport yabayeho itagira ibyo bikome mwumva tuvuga. Yabahita itaza ahantu biri. Utavuga we nge nga Phil Peter ni umunyamakuru wa Isibo, ndashaka gukora documentaire yerekana ubushongore n'ubukaka bwa Lyon Sport. Ndashaka gusura kabine y'ibikombe bya Lyon Sport mugene munsobanurira buri kimwe cyabonetse ryari byagenze gute. Yego. Lyon Sport itagira ikikombe na kimwe. Yarabitwaye mu mateka, ariko Babu wari kapiteni wayo yatwaye kimwe. Peter wari coach wayo yatwaye ikindi. This time around Lyon Sport ifite ahantu ikorera, ifite ibiro byayo, ifite abakozi bahembwa ku gihe, bahembwa bihoraho, bakurikirana ubuzima bwayo bwa buri munsi. Hanyuma ikipe ya Lyon Sport yabaye itagira, kuko ni umuryango udaharaniye inyungu, ni umuryango bino bintu twita association nyine. Niyo mpamvu ujya wumva bavuga ngo ibibazo byacu byajemo RGB, yajemo kuko turi umuryango udaharaniye inyungu. Abanyamuryango ni bande? Utamenye ngo abanyamuryango ni bande? Uyu munsi Isibo ifite boss. Bose niba ari Jado abyutse mu gitondo akavuga ati ibyo Babu ngugomba ndabimwishyura atahe, sinzongere kumubona. Yabayeho Lyon Sport idashaka kugira ngo Sibona yari giye kuzamo akantu kwa kareyo warabibonka ka association. Duhuje amateka, niyo mpamvu nawe harimo amabara y'ubururusha n'umwe. Urumva ikintu nari ngiye kuvuga, mu mategeko ugasanga harimo fuite, utapfa kumenya ngo ninde munyamuryango, ninde ufata umwanzuro, biragenda gute? Ibyo byashyizwe ku murongo. Lyon Sport yabayeho itagira imyambaro. Uyu munsi dufite ibintu twambaye, twaje twambaye ibirango bya Lyon Sport. Uyu munsi Lyon Sport ifite iduka mu mujyi, nigeze kumva ukomboza ku kantu k'amafaranga irinjiza n'imigati sha. Ese uriya mu gatuko narabona umuntu wawuriye? Hari barahari, kereka niba utaburya ngo ujya kuri breakfast z'abantu bose muri bake mbona umugati uca muhungu ureba umugati wari kurya. Off mic ndaza kukubwira ahantu ugurira bitewe n'ahantu tu ahambwe ntuye mu Kagarama. Nanjye ntuye mu Kagarama. Hano ntuhenda? Oya naguhenda. Abakozi ba Lyon Sport bayabahera ubuntu. Oya turayigura. Umugani wa Bruce Melody ziba ngo uyivuge. Zaba ziricara da. Mu Kagarama haba iki? Uri kuba mu Kagarama? Ngira neza. Nipanga akazi ndavuga ngo turatura. Kubwira mu mujyi muri Chic Lyon Sport ifite ahantu icuruza ibikoresho byayo. Niba ushaka ijire, niba ushaka uyu mupira, niba ushaka ikoti, niba ushaka ibi byose ufite ahantu wabisanga. Yewe ya promising abadukurikirana ko uyu mwaka w'imikino tugiye kurangiza turawurangiza twashyize ku isoko ibizakoreshwa mu mwaka w'imikino utaha. Ni ukuvuga ngo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu turaba twashyize ku isoko ibizakoreshwa, amajezi, ibirango byose bizakoreshwa mu mwaka w'imikino utaha. Ibyo byose ni projects za ekipe y'umupira w'amaguru. Hakazamo impungenge bwe, ni ukuvuga ngo igikombe cyabuze, which is very true,
biratubabaje biratubangamiye biraduhangayikishije ariko igikombe iyo kibuze ushyiramo imbaraga ngo umwaka utawugitwara umwaka ushize twari twatwaye igikombe cy'amahoro twagarariye igihugu mu marushanwa ya CAF ariko ibyo twifuza ni ibirenze ibi ngibi twagize sezitari nziza ijana ku ijana ariko twifuza ibyisumbuye nabonye video y'umwe mu bantu bayoboye Rayon Sports avuga yuko nta Rayon Sports itatwara ibikombe ntiwayibonye nawe Nta kibazo. Nta Rayon Sports idatwara ibikombe. Uwo muntu yayoboye ryaritse nk'uko byari. Ati Rayon Sports idatwara ibikombe, ati nta Rayon Sports ibihara. Tuperezi nta kintu abari. Nabahaye urugero rw'imibare, dutwaye ibikombe birindwi bya shampiyona mu myaka 30. Bikwereka ko hari iminsi yo kudatwara ibikombe ishoboka. Reka na Claude araza kumfasha. Rayon Sports iba mu bibazo byiganjemo ibituruka hanze yayo. Ku buryo gutwara igikombe buri sezo bisa nk'ibigoye cyane. Rayon Sports COVID. COVID iraje turi muri total lockdown, sibyo? Twamaze imyaka ibiri n'amezi turi muri on and off ama lockdown avaho asubiraho gutyo, sibyo? Baravuga ngo ibikorwa bya sport birahagaritswe. Kuko ni leisure ni ibintu byo kwishimisha. Ntabwo kwishimisha mu bihe by'icyorezo, sibyo? Hari ekipe zimwe na zimwe zakomeje imyitozo kuko kondisiyo bakoreramo zirabibemerera mu gihe cyo twebwe no kubona na sale kugira ngo umukozi wa Rayon Sports abone amafunguro yo kwirirwa byabaga bigoye abo ngabo bo bakomeje imyitozo rusange hanyuma baratangaje baravuze ati twebwe dusubukuye imyitozo shampiyona ku munsi wo kwa gatandatu turi bujye guhangana n'abo bantu ntabwo bishoboka biraza kuba bigoye nidukina tukabatsinda amace bakadutsinda indi tugatwara igikombe bagatwara ikindi bazagira ngo turi ku rwego rumwe kuko naho miseke ndarwanya Rayon Sports n'ubwo buzima yiberamo Rayon Sports ntigira support iyo ari yo yose ngo y'urwego bwite rwa leta ubu ngubu mu Rwanda hari ekipe nk'ebyiri banze muri 16 harimo nk'ebyiri zidafite urwego bwite rwa leta rwa supporting mu buryo buri financier mu buryo bw'amafaranga Rayon Sports ni imwe muri ebyiri ariko Rayon Sports irasunika kugera ku rwego rwo gutwara igikombe cya champion once in a while I understand ariko nibwo bushobozi buhari niyo mpamvu ngo nti bafukunzi ba Rayon Sports mudukurikiye ku isibo iyo muri inyuma y'ikipe yanyu mwayiherekeje mwayiteye inkunga y'amafaranga mwaje kuri stade mwavugije yanduru mukabona Rayon Sports twaye igikombe cy'amahoro nuko ukiroba mu mwanzi biba bikomeye nuko ukiroba muri champion igoye felicitation kuri mwebwe mwabikoze gutyo iyo bitakunze tugumana amaboko hamwe twongere dushyire hamwe turwanire icyo mwaka utaha ni sawa cyane tugarutse kuri perezida wabonye ejo umufana ngo wa demissionnye avuga ati ngiye negereye muri APR ko ari wari amafaranga se ariko ngiye maraza kumfasha gusa kuko ngiye Peter mu maze igihe mwitangazamakuru aho uri gutinde kuri amafaranga ko buriya ari byo bijya gupromote umuntu mu buryo bundi utazi uburyo umupromote yavuga ahubwo icyo ntibivugaho gakeya papa arimo aramuha ahita adakwiriye urumva kuko nta n'ubwo ryo wagumye kumusubiza ubundi yagumye gusubiza na witwa Nkunda Match ni we ushinzwe babashyushya rugamba yego ubu ntabwo nagiye kwicara ngaho ushinzwe bagenzi be ni we ushinzwe bagenzi ariko n'umwe mu bafana nawe jya umenya yuko urumva abantu bafite amano usangana ari bo bogana ni iriya kipe yagiyemo barabize amategeko y'urugamba n'urugamba tuba turiho yego iyo uri kumwe n'abandi ku rugamba bakabwira ngo songa mbere wa mugana ugenda nk'uriya mumujyanye ubundi bakabona inyuma yawe uciye ku ruhande ugiye kugenda ikurikiyeho barakize uko bigenda ubu rero ntabwo tumubara cyane harya bita ngo cy'abasirikare batorotse ku rugamba abadizata ikindi ngewe ryabo ngiri mubaze ko icyo kintu wagiye kubaza ari ikintu cyambabaje muri biriya bintu ugende n'ikimwe yego cyambabaje kijyanye na nuriya wagiye kugenda bye nagende nabwizi n'abafana batwara igira ngo Rayon Sports ntabwo batwara igira ngo ubyo bashaka kugura kiza abatwari yego bareba bamushyire mu ibagiro se oya batwari bashaka kuvuga nuko Rayon Sports ntabwo ishuruze inyama kandi nyine uzaba ushaka inyama kuba bimeze yego urumva icyo ushaka inyama yaho zihiye uzayitunga ndio mu rugo rebe ni warota ntacyo warazana kuba bizagenda iragende imukinduka n'igihumura ariko ntabwo mwa mwitimbwa icyo nshaka kugira mvuge buriya muri bya bintu gikomeye kirimo ndi gusaba n'abayobozi bafana ba PA turashaka jezi yacu bafashe jezi yacu ndiya jezi ya ikipe zose mubona muri shampiyona ni jezi buryo ibirango ni ikintu gikomeye cyane cyane njye mbona Vinicius atajya bikandagira abakinnyi benshi burya ibirango ni ikintu gikomeye cyane niba ari kutamenya ibyo bintu simbizi nabo bitasonga mbere afite umupira wa Rayon Sports ibirango byacu nk'ibi ngibi abijyana mu biro bya pe yabijyana mu biro bya pe mbona rawuzigaziza ngufashe ikintu kigira ngo gusa
nge ntago nabazuriya kuri ntago nabazuriya nabo bari bayikunga baduhejeze yacu baze bayitwaye neza bayizana kuri official Rayon Sports ngabe yabivuze neza yuko Rayon Sports ifite abiyorizwa umuntu wo bamujyana ntacyo ni igitekerezo ni icyifuzo ni komanda urimo gutanga ntabwo igitekerezo ni ukubasaba ngo bikore warabibasabye se mbere cyangwa ubundi bwo bibasabye nibwo bibasabye bagomba kubyumva iri Jesus uriya mufana yarafite bafatishe nabi bamukuye mwiyacu bamuye yabo ubu ngubu yabo niyo yambaye badusubiza yacu mu cyumba iyanyu se ngo bayifashe nabi cyane barayizingazi none se amafoto ntago hari yee namafoto harimo n'ubumenyi buke none urabasaba ko bayizana bayisubiza icyubahiro cyayo bakayigaruka bizi ibirango ibirango bijya hehe nibyo mu mategeko kandi ni muri RGBK bika abantu uvuga ibirango byawe bisagute iki kirango bakacyemera kugira ngo muzajye gukoresha hanyuma noneho namukira nk'uwakaza nta n'umutima mwuga ushobora kuza utari utemewe mu mategeko nabi ntabwo bikunda gusa abagira aya masezerano nandi niyo mpamvu ikirango iki kiba gikomeye cyane iyo ubonye umufana rero cyangwa witwa ngo umuyobozi muri aperi ufata umupira akawuzingaza nkamuna gufasha umuntu ajya gufasha ibintu biri aho ndibaza kwebe ibintu bimeze gute ariko ibyo tubyihorere kuko nta muntu kuko urabizi ko nawe batabikora ibyo kuha icyubahiro Jesus buriya ntureba ngewe n'urugero icyo kiganiro gitambuka uwo mwuka wawe ukoresha ikindi kintu babikora ariko ngo ntago bayizana ngo Jesus ngo bayizane ngo bayubahe oya niba batayizana kebe bakajya umugaruka namwe muzarokera undi mufana oya ntago tamuruka ikintu twebwe oya ahubwo ngo nabo bazayiva bazayifunya oya ntago tuzabikora ibyo icyo dusaba ni kimwe nuvuga ngo amategeko y'igihugu Claude byihorere Jesus ntawe bazazana hafi ariko ntacyo bacyubahiro bazayiha uwo mwuka ubitse kurasobanura ibindi bintu aha ibyo byihorere gake bazawugiha iyo Jesus igomba kugaruka ko ni Jesus yacu bayigomba ariko izagaruka mbese umufana nimba yarayiguze amafaranga ye ashatse niyo anayitwika ariko gakeya hari Jesus yagiyeyo bakagiye n'inyuma y'ibirango bya Peri hariya ni Jesus yaje niyo yayizana yambaye ariko yaje nk'umureyo afite ibikoresho byacu niyo mwo barakiguze ushobora kuba roherejwe kukibona ariko turebe ibiriho twebwe igomba kugaruka kugira ngo tugumye twubane erega ibi bintu tujye kuvikana kuva kera APR FC na Rayon Sports na amakipe asanzwe yubana ni amateka maremare ni ibintu birebire cyane sizi mpamvu agahangana mu kibuga agahangana mu kibuga kandi ibyo bintu biri sere kora kiguze ntacyo bivuze njya mbona n'abantu bambaye imyambaro y'ingabo urumva bamaze batoka ati naraguze ati wamaze eh amafaranga se no bayakoreye amafaranga no bayakoreye uzibeshye yatwika ubona nk'amyambaro abantu bajya bambara za madodo wa myenda y'ibisanzwe iriya myenda buriya ushize bikirango cy'igihugu ntabwo warengaho batagufasha ariko ushobora kuya muri sango avuga ati nayiguze mu isoko bisanzwe mbere ho noneho niyo wabaga uyambaye ntabwo mwumvikana ariko bakubwira ati ubundi iyo pantaro nyira yari hehe eh tubona gutubwira ugasanga warikoje cyo abantu barangishyizeho ibintu biri seriye none se barawuzana kuro urakomeje cyangwa wikinira tuzarekaramo nyine batabuza tuzarekaramo imanza bataduhaye oya ariko nge akantu mvuga kuri iriya event harimo akantu k'ubumenyi buke reka dufate ko bikozwe mu buryo bwiza mu buryo bwa kinyamwuga kuko banza gufana byarahindutse n'umwuga iyo umuntu avuze ngo mfite imyaka 35 ariko ikipe nakuze nkunda ndayiretse ngiye mu yindi hari igihe abashemo n'akandi kantu k'umwuga ariko nta kibazo ibyo ni uburenganzira bwe ese murabaye kwaburetse ako kantu kikitsaho ikipe wakuze ukunda ukayireka ukajya ku yindi ntiwasanze hano barimo kumbaza iby'umugore nawe rigani yagukomoje aravuga tuzamushake ibyo turabigarukaho nyuma ariko reka nkubaze ari ikipe ufana n'umugore warongoye ikintu kiba gikomeye mu rukundo ni iki ku mutima ari ikipe ufana n'umugore warongoye noneho numbona nazajya umugore nzaguha igitekerezo cy'uburyo umukobwa mukundana umukobwa mukundana ikipe mfana n'umukobwa dukundana umukobwa dukundana kuko ntawe biracyangoye ariko rigani noneho hari yahuse kuri rigani rigani rwose aho urinda uri umuntu w'umugabo cyane urakiriye akomoje ko ibyo bivuga byo konguriya yagiye akavuga izina rye ku mwanya sera ngo kuri umwe ngo uriya yagiye mu APRF akomeje ko waje cyara mu wawe reka mbabwize ukuri yari kuri radio y'igihugu yego atanga urugero rwiza cyane nk'ubu turamutse dukubwe tugeze ahantu hafi y'ikivu mwashaka kwihagarika akanyira mu kivu yabwira abantu ngo kirazamutse cyangwa kira abantu ariko nayo kwemeye ubwo muri iyo situwasiyo rigani ikivu cyari iki inkari ni wabanza uvuga umufana wagiye ariko yitwa nde ubwo ni sarupongo ubwo ngubwo yamugize zo
wagenda wewe wese ntabwo eh kumbere yo ubwo ngubwo ni umuntu ukubwe ni ikivu oya turi ikivu ni ikivu n'amazi menshi nyine noneho zarupongo ubwo nizo bazongiye mu kivu uruko cyaguzi uvomemo n'akimihindo akana nimvuze kumenya buke kuri ibi bintu ariko umufana ntana kiwasana jezi ya Lyon Sport uje ko officializa runaka muyindi ekipe cyo taze yambaye agapira gasanzwe cyangwa kukuru wambaye ko wambaye neza ukamuha jezi ya ekipe ukabyo officialize ko wabonye umumambre mushyashye niba ari umumambre niba ari uzana jezi ya Lyon Sport exchange of products wagira ngo ni n'amasezerano yasinywe hagati ya Lyon Sport na ape ariko cyo tugomba kuba buretse gakiye ofisi y'umukiriya gikomeye cyane hari hanaje umuntu twagiye gusezera wa mutoza wa pere bitabye imana yego ukabona ko rwose irimo byiza tugiye gusezera umuntu umusporti biranagara neza ko ari ibintu byakozwe neza kuvuga ngo uri umuntu wagiye kujya kuri ofisi gusa umwenda wera n'ikipe mubara muri shampiyona ukajya kubikora hariya biranagwe professional pe abantu bajye bavugisha ukuri dushobora guhurira muri sada ariko burya umufaraga agakora muri jeza afata igenda byanze akanayizenya akajya mu mvuka we ukamenya ko we nari yane muri rwe cyangwa yundi muntu ufana Rayon Sport ariko bigeze kuri ofisi y'indi kipe habamo ikintu cyitwa respect kubahana ntabwo abaye wari ni muvuge ko rwisha apel rukirimo apel yari ikipe mwavugaga ko ikora amanyanga ari we yarabiretse iri kwitwarira ibikombe ku bana bayo kubura arbitrage imeze neza njye ntabwo tubiza ariko ibibazo apel mwayikore n'indirimbo irimo ibintu by'ubujura none ubwo murashaka kuvuga kuri reka mureka yigakere buriya nyuma y'umupira ari kintu ngiye nemera gakera hubu uriya nyuma y'umupira reka tuvuge n'urugero wenda ntabwo natinya kubivuga ko turavugana ni inshuti na Fan James urumva kera na nyuma y'abanya bati kuki abantu batajya bahura nyuma ya mashe byanarangiye kera urabona amakipe yakinnye twagusinze nyuma abantu bakadaganya ibintu byararangiye habaye abantu basobanu babasiza abandi bose match arangiraga bagahamagara aba bayubaga Rayon Sport batise muntu hesha ko twabatsinze bibeze bite cyangwa nabo babatsinze bakabamagara bigenda umupira nibwo umupira ugera uzamuka ereka umupira wacu ikintu ikubura ibyo turimo nibyo ngo bavuga mu kanya ibintu abantu bakira mu byishira amafaranga ya leta yego kuko uvuga ngo ntabwo twaba professional nuvuga ngo you are professional uvuga ati ngiye ndihagije birarangiye nubwo Rayon Sport nayo uvuga ati mfite umuterankunga wanjye ariko nawe hari aho akenera wa muturage wa leta nawe ufite ubushobozi ibi byose ariho bibiye bikaza kugira aho bihurira icyo kintu rero twagombye kubanza kureze tuhakurikije kugira ngo umupira wacu uzamuke niyo sada mahoro umukuru w'igihugu aduhaye tuzanayuzuze cyane ariko dushingira ku kantu gatoya k'umupira tuzasada amahoro kwe biragoye tuzada mu tuntu tudafite 12 hari ibyo dukeneye gukora kugira ngo tujyanire naho leta iri kutwerekeza sinzi impamvu ibintu byose by'igihugu bigenda bizamuka ariko ibintu byacu bijyanye n'ibyo tuba by'umupira ugasanga birasubira inyuma rega murakina urajya muri basket mujya ku kibuga mugiye gukina si byo imikino urajya muri basket usanga hari ukubintu baramaze kudusa itike biraza kugenda gutya ariko hano cyabona abantu kuri sitade bakibyigana n'abantu ngo wambare ukanyiriza ariko wenda ngabo yacu rero tugomba ari byo tugomba guhindura byanze bikunze hari imyumvire tugomba kugira abantu babyumve babyemere bijyanye n'aho ibihe bigeze ubu kuvuga ngo itangazamakuru zose mwese murimo murakomoza ku nkuru y'umufana wagiye ariko ikibazo mwebwe ni akazi kabi nta kibazo ntabwo ikibazo cyabaye ni uwo bamujyanye buriya iyo biza gukorerwa i Nyamirambo cyangwa ahandi hantu nta n'iyo mpamvu mwari no kuyimenya cyangwa no kuyimenya byarangiye ibyo mvuga ni ukuri ko nawe kuki yagiye hariya ni uburenganzira bwe umupira wacu bamutwaye hariya hafi y'ibindi biro tutabikora ntibanabyuba njyewe ndashaka kubabaza ikibazo mbere y'uko dufata agapoze yego wenda uriya ni perezida w'abafana ariko ngabo uri umuvugizi wa Rayon Sport ndabizi ko ushyira no mu gaciro kandi cyane ko bariya bagezeyo urabona n'ingano yabo wowe wavuga neza ku mafaranga nk'umujene ugikeneye kwiyubaka ubwo rigani yavuze atumeze neza urabura umugore gusa nka numva uri kumujugunyira iyo ngiyo nta na sheri urumva ariko wabyumva ibintu by'umuntu ukeneye kwiyubaka ngo nuko akunda reyo yemere yicwe n'inzara mbere yuko tujya mu karuhuko turiri hanyuma rero kuki mutamuha amafaranga ashaka niba bafitiye akamaro hinga mbanze ngira icyo mvuga kuri ibyo bya rigani nshuti yanjye rigani uranyuhura unsora mu bagore kurongoresha gushora undongoza bisaudinze na uranyuhura undongoza ufite bangahe warongoye wowe gusa ntibikuraho ko ariko imagine ukuntu abivuze ngo amurongo ngurandongoza indongoresho bayari nko kumuterura mucuruka mu mugezi ariko mumwesha
Anyways, mukubita matavu baranye kugira ina. Nzarongora. Narongwa n'utina nzagwa. Ko numva naraka ese ko. Abirakariye. Ari bikorwa by'urukundo hano hari umugabo witwa Leonidas musigiye mukorana ajya akoresha utwo duterme cyane ari bikorwa by'urukundo n'igitego atsinze Juventus cya Garincha finali ya Champions yego icyo icyagushimisha kurusha ibindi bintu aravuga ati niko bigerageza ukagiranya ibintu ibikorwa by'urukundo n'ibintu biraho by'amafuta hanyuma rero ubwo twagiye igitoriza mwacyumvise none rero gicyo nari mbikubarije urumva ibyo bintu n'umukobwa akunze uramuhindura mwanzwe guhindura ikipe oya dore ikintu kiba biterwa n'iki iyo umukobwa kugira ngo umuhindure bisaba ko hari ibiba bitagenda hagati yawe n'umukunzi wawe bishobora kuba biri permanent ari ukuntu uvuga ngo okay uyu mukobwa nako tuzahuza ndetse kubeshya uyu mukobwa nako tuzahuza umukobwa you fall in love ku mukobwa ariko relationship guhitamo kuvuga ngo okay ngiye en relation uyu mukobwa n'amahitamo urakunda ariko gutoranya gukundana n'umukobwa runaka ubihitamo bivuga ko no gutandukana nawe wabihitamo ekipe biratandukanye ntabwo wicara bivuga ngo kuri iyi nshuro ngo ngiye ngo nkurikije A na B na C ngo ngiye gukunda iyi kipe oya uri umuhanga wari ukabajije na narize ariko ntabwo ariko birangiye ntabwo ariko n'umukobwa bro urukundo rwanyarwo ntabwo rudesita urukundo rurizana ariko relationship I'm repeating this again. Kandi umukunda ukaba uri kubigenza. Kandi mbigusobanura. Wajya gukorana n'undi ukajyugara. Ushobora kukobwa mwakundana. Uku wakundana wakagukunda. Ariko ntimukundane relationship. Kereka byanze. Birashoboka. Ariko birashoboka. Mutashobokana kabisa. Bibaho personality. Rero kubura agukunda nawe wumva umukunda ariko mutakundana. Kuko mutakunda. Ariko ntibibuza ku mutima wawe. Ubu mukunda urukundo ruruhari ubu kiri hari nyuma mvuga rero jewe ahantu ngarukikira na ngaruka kuri Claude mugira inama nk'inshuti yanjye Claude uriya muntu wagiye udashaka kuvuga izina rye uriya muntu numureyo wakurikiye ibintu runaka muyindi kipe ejo azaba guhamagara wetegereza nimero ye ntuyisibe ejo azaba guhamagara kugira se president none se ubu tubigenze gute ejo azaba guhamagara mwamuhaye amafaranga se ko ari cyo nanabazaga Rayon Sports agigura abafana rigani b'inshuti yanjye arabisobanuye ahangaha njye sinari nabyumvise icyo gihe abivuga ariko Rayon Sports ni ikivu ntabwo wabwira umuntu ngo hava mu mwe twashyira oya ibyo ni izo nyine zabo bagura abafana twebwe ntabwo dukora bene ibyo bintu hava mu mwe twashyira uguze abantu babigerageje ku buryo udahembwa ubwo se abafana barahembwa ariko twe ntabwo turaba njye ntabwo ndi umufana uyu ni umufana ntabwo arahembwa njye ndi umukozi wa Rayon Sports nk'umukozi uyu ni agahembwa uyu ni umufana najya guhembesha Rayon Sports guhembwa se ntabwo ahembwa ariko wowe wikoreramo se wa mugani uragira ngo ahembwa uyu ni agahembwa ahubwo uyu nguyu yaraduhembwa njye ndi umukozi wa ekipe ahubwo uyu yaraduhembwa none se wowe ntabwo ufana Rayon njye ndi umufana wa Rayon Sports ndi umukunzi wa Rayon Sports wahawe inshingano zo kubyuka mu gitondo nkajya ku biro bya Rayon Sports gutekereza ibintu byo gukora muri Rayon Sports yego uyu nguyu ni umufana wa Rayon Sports ni umukunzi wa Rayon Sports ushobora kubyuka akajya gushakisha mumuhaye n'akazi no mu isibo na hehe na hehe yakora gushakisha si umukozi wa Rayon Sports bamuhaye n'akazi muri APR yagakora agiye kurongora yabwiye umugore bwa tariko wihangane nubwo ngiye kurongora mfite uri mushere rwose urumwe umwanya cyane umugore yaramubwira ati kose umushere ufite unzaniye icyo waronga uyu atereka ati ni Rayon Sports bityo tayimwe yaha hari igihe rero ibintu bigutwa urabikunda ibyo bintu
ufite nishingo muri icyo kintu urimo bigatwara umwanya umuntu umushaka avuga ati ndabona utari serious wabaje wogiye kuri stade subiye ko n'ugiye kumwe mugiye kubona ku munyamakuru umuntu ntugiye kugucu nyuma ravuga ati ndabize Claude ari muri stade ubu ngubu aya masanga bizi kuri muri match ubu barabizi ko ndi mu kiganiro mama umwe muri babana wabwiraga Christophe mama umwe muri babana ashaka kungwa ari mu mazi abi ari n'ugomba gukiriyaringa nuko abantu bose nkwa matata ariko boroye ntabwo afite abana ariko nafite ntagaruka afite banyina cyo gicugomba kukimenya urabo dasabwe indezo gusa nayitanga nabwo ndiye yitangira nayisabwe n'umwana wamurera gute nande zirimo ntibizasaba inkuru ya igihe yo kwishyura ntibizasaba inyandiko ibyo nibisanzwe iyo se yabikomeye hari izikomeye zanyanditswe kadufata akaruhuko gatoya bisanzwe reka turimo turagaruka mu kanya abariyo turacyari kumwe ndumva mfite nk'utundi tubazo batubwiye cyakubibariza cyane yuko siporo ni ikintu kigize ubuzima bwacu bwa buri munsi kiba ari kinini kugeza n'ubu abakiri debate zigikomeye ngo ari siporo ngo n'umuziki umupira ngo w'amaguru to be specific tukava kuri siporo muri rusange umupira w'amaguru n'umuziki ni iki kirenze ikindi baraba batwandikira n'umuri message gusa naho dukusanya ibitekerezo Christophe uri umuririmbyi ariko ukurikira n'umupira w'amaguru ibyo aribyo byose urawuzi kubaho yego ubaho gutyo mushiki wawe muramukazi wawe mupfana iki mbese muri kumwe turakorana n'umurimo w'Imana ukorana n'umurimo w'Imana umugore wawe harya we ntakijijwe nawe mukorana n'umurimo w'Imana urumva barahuriye he Peter ku buryo badakijijwe se abantu babura aho bahuriye bavuga se Christophe kuri yagenda mu migina ntabwo yakandagirayo ahatari mu murimo w'Imana bari mu migina none urumva ari hese si hanze si hamwe n'abarusi stade habareye bakinira ni mu migina umurimo w'Imana ukorerwa ahantu hose bisaba ko ubukijijwe birashoboka yego rad nashaka kukubaza ari umuziki n'umupira w'amaguru ikintu kirenze ni iki iki ubona abantu benshi bakunda oya bafite uburyo bwiyumva mu bwe kirenze ikindi apana igikundwa na benshi ko benshi byasaba statistics ikirenze buri muntu aba afite uburyo abirebamo njyewe umupira mama n'umuziki ubishingira kuki kuko igihe cyose umuziki uratanga ibyishimo uraruhura ahantu hose so kuri jyewe ni umuziki kuko akenshi umuziki uranduhura ugatuma mera neza mera nta bitekerezo bibingira mu mutwe n'iki nibaza ko ari umuziki tugarutse kuri mushiki wacu witwa guterata Clemence uri ingaragu se ko do intebe hano uhereye kuri perezida w'abafana umuvugizi ukajya ariko se perezida nta kuntu numva ko nari ingaragu ubu dufite stati imwe na perezida perezida niwe wa mbere uri kumutekereza n'umuntu wasaranye ni twese hano ni ukubyibona cyari muto oya ntabwo ari ukubyibuha ahubwo ni ukuba successful mu buzima niko Clemence witware neza rero utanga igitekerezo cy'inyamibwa cyangwa ntabwo uri ku isoko umuntu ari ku isoko ntiriwe mbaza kuba yatinye guhita asubiza ngo abe straight sibyo hari umusore w'inshuti yanjye ugeze kumbwira ati ibyo kuba ku isoko ntibibakange ati njye nateretse umukobwa afite umukunzi we kuri profile amukuraho ageze abakiraho ubwo rero ibyo kuri ku isoko cyangwa utari utubwire ntacyo bitubwiye wowe wari umuziki n'umupira w'amaguru ikirenze ni iki umupira w'amaguru ubwo ufana iyihe kipe ufana ayo makipe ngo abaraserebuye arahira ko atagiye mu bareyo reka twumve mu Rwanda hose ntacyo mu Rwanda nyine abyumva kuko si niyo ariko uzi ukuntu abivuga ariko mfana maniyo ugurisha itanu ritukura mbona nahuje ntumva ko yatandukanye n'umukobwa kubera badahuriye ko ubura ubwe
Kandi rwo ni iyo nzobe yawe ni iki gikaracye. Ya papa byabihuye. Ku myaka mike wabanye na president. Eh. Ukiri mutoye. Wasanga na sizes. President Samureba ngo. Twaje kugisenyi. Uratamwa ndikubona ngo. Eh, that is my size. Bari bavuga ngo ni size zawe. Wowe nguri ngufi. Yarabonye size iti iriya ni size yanjye. Atubundi era niho mbarizwa ngiye. Ngiye ukicho cyane ni kiri ya nabindi. Ati bana handi mu ndeke. Yatari. Tubashimira cyane kuba mwafashe icyemezo cyo kubana natwe ndetse tunababwire yuko muramutse mushaka amafoto meza amavideo meza akeye ari creative mushobora kugana studio ya DD Studio irere mu muji kwanda maje bakaba bakorera muri etage ya mbere biterwa ariko wambugani niba ubara mu by'abanyamerika cyangwa abongereza buri abanyamerika na flow yo hasi barayibara bakayibiheraho nabo ikabari rimwe ubwongereza nibwo iyo twakwita nka kabiri bayita rimwe indi bayita basement oya bayita ground floor yeah ground floor muri America ni one okay yeah DD Studio ntibagira se social media zabo DD Studio ni ya DD Studio one niyo bakoresha ikindi wenda dushobora no kubaha nimero yabo ya telefone kugira ngo mubashe kuba mwaba contactinga ni 07 788 71 71 39 ndayisubiramo 07 788 71 71 DD Studio ufite anniversary ufite ibirori ibyo aribyo byose occasion yose na private photo shooting byose barabikora uramutse ubaye ukeneye amafoto ukeneye gufata video z'ubukwe n'ibindi bintu byinshi bitandukanye ukeneye kubika memories cyangwa ushobora kuba ufite video kubera izindi mpamvu n'abakora ama productions n'ibintu runaka bashobora kubifashisha kubera bijyanye na video na kamera hari n'ibindi bintu bakora byo gushyira amafoto mu makadire n'ibintu byinshi bakora DD Studio ba ntago basanzwe yeah bari smart hari umuntu ukuzira mu bukwe ukabona yaje kubugira bubi kazi yambaye nabi adasa neza ariko DD Studio abafotozi babo kabisa ntago basanzwe nigeze kujya gukora mu bitaramo bya Sumba Vugera umuyobozi wa harambwira ati rero ubutane twongera gukorana ni nokuzama atubiza wambaye umukara nize bimeze bite kubera iki ati twebwe abakozi bacu bari inyuma kuri stage bari DJ ati ntago tuba dushaka kubica amakara ya company focusinzeho hey. Ati buriye umukara ni netre kandi aho waca hose ntacyo wica buriya n'umuja muciye kuri stage rage nko gufisinga mikoro y'umuhanzi yambaye umukara niyo yaza mu ifoto ubona ntacyo bitwaye cyane ndabeshya Kristo nibyo cyabije rero ugiza wambaye umukara hari n'umuntu uza mu bukwe bwawe akana no kubugendamo kabisa ni ikibazo ngo yaje gufotora ukabona ntago byiyubashye DD Studio baza bameze neza Gina Hilo niyo ndirimbo ya Christophe Ndayishimiye mushobora kubishaka kuri YouTube channel ye mugakomeza kwireba no kwisangiza abandi ese ntago uzongera gutegura igitaramo nibaza ko Imana ibidushoboje umwaka utaha indirimbo nakoze nzisoje nzakora indi album ndumva kabisa n'agaswere nawe wakinjiyemo bose bagiye uri gukurikira train njye ntabwo navuga ngo nta muntu nakurikiye ni Imana nyoboye tu usanga nabikoze yego ndanabashimira mwambaye hafi mu bitaramo nabibaho umugisha byagenze neza ariko yego byagenze neza murabona namwe resulta amashusho yavuyemo naya yego niyo ya ni sawa cyane ubwo rero tukwifuriza amahirwe masake reka abaye hari abundi butumwa ushaka kugeza ku bantu mbere yuko tukureka hari ikintu ushaka kubwira abantu bari badukurikiranye mbere yuko tukureka Kristo nashaka kubabwira ko Yesu arabakunda kandi aracari ku ngoma kandi
mu byukuri giye byo mvuga no buhamya bwanje ngizwe na Kristo gutambuka ni Kristo mbeshejweho nawe ubuzima bwanje bwose niringira Imana kandi Yesu arahari kandi arakora kandi aracakiza aracabuhura nifurije abantu bose kwakira Kristo harimo ubuzima buryoshye bufite amahoro budafite kwicuza habe na gato ni message nabwira abantu arakoze cyane ubwo tunamushimire tunamusaba yaze kuturamukiriza madamu cyane nabana amasaha bari maremare cyane ko abakozi b'Imana nkatwe tuba twagize umunsi muremure kuva mu gitondo tugenda duca muri gahunda zitandukanye uvuze ngo nkabande guterana nkatwe nibyo tuba twagize umunsi muremure cyane Clémence nturushye kibazo none uhura na perezida wa Leta ajya gukoresha amanywa imyitozo izaba ari injyana muntu yenduru kumukura meshe kariye uritsiri imbere izo mbaraga bazazikenera nimero yo rero ubwo ndayikoherereza ngo Christophe biramutunguye yavuze ngo Kristo uri umwami karwoye na bose ari umwami se maze ugize amahirwe nta nasigaye muratahanye ndagusigara bya rimwe bishobora kuzamo da ngaburanga gukunda ngabona none uvuye mu ngabona ni ikiganiro twagikoraga yicaye areba imbere none turi kugikora ameze ngo azi icyo ashaka cyane ni mu bishyaka ukoze ikintu ashaka ajye mukije mu photographer wajye gufotora mu stade hari umuntu twabaje mu kiri buri ya kweri ya kono witete ibyo narebaga hari ho nateye umupira Reka tugaruke kubareba rero turimo tugenda nabo tugana ku musozo wenda nabaza nkawe hamaze igihe abantu bavuga yuko Rayo Sports navuga ko wenda nta structure ifatika yari ifite ari bimwe mu bintu ubuyobozi buri ubungu bwa burimo kurwana nabyo kubikemura kwishyira ku murongo yagize stati igira gute ibintu byayo navuga ko bisobanutse ubungubu ese iyo mubonye plan mufite mutanga icyizere ko muzava muri yo echec y'uburyo mutwaramo ibikombe n'ibibazo muhora muvuga uko champion irangiye ni mu bure excuses z'ibibazo byo muri mbona ari ibintu bizakemuka cyangwa twibanire birimo birakemuka birimo birakemuka Claude yagiye bigarukaho ko hajemo birantega muri uyu mwaka w'imikino uburyo Rayon Sports yari yagiye ku isoko abakinnyi yari yaguze ntekereza ko Babu abikurikirana kukurusha kundusha ikibazo bisigaho yari ariko mba nabikurikiranye icyo yavuze ni ukubikurikira ntabwo yavuze kubizirikana byaba bimaze banze wumva ijambo rye yavuze ko bikurikirana umuntu uhora mu rusengero ibyo babwirije bigaca mu gutwi umwe bigasohokera mu gutwi oya biratandukanye pita ijambo rimwe akarizingatiya pita reka nguhe nk'akazana bavuze umukinnyi witwa Ojera niwo mukiye gihugu none se ibyo byamfashe iki uko akina n'igihugu avamo oya ariko nk'umuntu wabikurikiranye abazingo ekipe ya Rekirisi umukinnyi yaturutse ha ibyo bintu twa tujya mu bintu bifite umumaro bifite umumaro biri mu buzima bw'ikipe rubara nk'ibibane ejo undi na kablage gatoya umuyobozi witwa Sadato hoza hi wa Rayon Sports ya postinze kuri Twitter akunda gukurikirana ibintu bya politique ni ntabwo biri abintu byose ari posting none postinga bino bintu Irani Israeli n'ibiki birakomeni iki umuntu araza arasubiza w'umukobwa arasubiza ati ibyo se urumva bitubari iki aramusubiza ati ni ibintu nka bitatu ngiye kukubwira icya mbere niba uri umucuruzi urabizi ko haje intambara muri Middle East ushobora kuzahura n'ibibazo kwa ko ibikomoka kuri peteroli bizahenda niba uri umukozi usanzwe ushobora kuzagira delay mu mishahara bitewe n'uko boss wawe azaba atinjiza gutya na gutya ahita amurengerezaho ati niba uri indaya urabizi ko abakiriya bashobora kuzagabanuka bitewe n'uko abakerarugendo baza bishobora kuzagenda bimeze wariko niba uri ikigoryi ngo ubwo nta kintu bikubwiye ngo ibyo bintu bye none Peter uri iki muri ibyo ngibi ibintu by'umukinnyi ukuntu akina ibintu by'umukinnyi ukora akina ikintu bikubwiye kweri ngo n'igihugu ngo akomokamo ubwo reka tuvuge niba Peter ari indaya ubwo ntacyo biramumarira iki n'igihugu
Nijihugu mukini ya homo kamo koko. Itana mungatati. Uliku mungatati cha. Uliku mbibdo minu minu mfashichi minu minu. Na wala za kubusha chiru tunuzito. Kujani ichimala. Eza kuri huti nyakuivu. Oya, pita nishitua. Namura tinyo. Eza kujini chuti ichimala vira uri ujugu. Muri isa, muri chujere katu sabuka kui jiri mimara. Pia ravivu. Na agumvise odio ya presidensho hundi ya raka ya gasana hui ya mburu mungambaru u presidensho. Oya ariko bavuga yuko bisaba kwigira ntago bisaba kuba Nanya naye ndi kwigira ikimara ntago bisaba kuba bisaba kwigira Ntago wayumvise audio ye eh ntago nayumvise gihe Iyo wakanyize eh wakanyiye Waruvuze audio ya president Oya yaravuze ati ntago ari yangiriye Eh agiye ntago ntago yari yose aje kubamandira batatu nge sinye namara imyenda y'umuntu ati yari yose nge na uje uvuga nuje wohereza ndi Oya umuntu n'abantu bakoze cyane bogereye n'umuntu none uri imbere bahamagara ibahamagaye ibazana n'ubu ngubu ati wowe ibi ntabwo byumvise tubabwire Na rero ari igihugu tavuga. Urugamba ngo bagwanira aho ruri. Eh. Ngo bagwanira aho ruri bitewe na aho uri nyine. Eh. Utiri ya nagare. Ntago nyenye ngo uri mvuga nge. Uvuga izi. Kwa magana mbi. Ba wa mwana njye bigara ba gicumbi. Eh. None se rwa bayemereye. Eh. Usanye igihe Amatwi yabarafunze. Warumbwiye kubijyanye no ubona bizakemuka. Excuses. Ikipe ya Lyon Sport mu byo twanenzwe. Hari buryo harimo n'uburyo twitwara ku isoko ryo kugura abakinnyi. Yego. It's now different. Totally different. Umuntu wese uzaba ari mu mupira w'amaguru mu mwaka utaho imikino azabibona ko byahindutse. Hari abatechnicien bashinzwe gushakira abakinnyi. Ekipe. Ekipe na super manager mumufitemo muri abo. Oya, oya, ntabwo ndi bujye mu madetail kubabwira ngo runaka cyangwa runaka. Super manager nawe yarimo. Ariko hari abatechnicien babigize bafitiye ama licence mpuzamahanga ya CAF na FIFA. Harimo uburyo ekipe igenda yiyubaka. Hari uburyo ekipe iki umuyobozi wa Lyon Sport uyu munsi Jean Fidel Wayezu ajye muri Lyon Sport afite umukozi umwe. Uyu munsi dufite team y'abantu benshi dukorana kandi duhoyembwa dukora dufite inshingano buri muntu mu rwego rwe akora neza. Ubu tugeze ku rwego rwo kuhiringa abatechnicien bashinzwe kudushakira abakinnyi nk'akazi. Abo bantu barahari barimo barabikora kandi neza. Noneho ubu turi mu kwezi kwa kane shampiyona ntabwo irarangira, shampiyona yindi izatangira nko mu kwezi kwa munani cyangwa kwa cyenda. Ariko twageze ku isoko ryo gushaka abakinnyi already. Ubu ngo abakinnyi burimo mubona barimo bakina muri shampiyona y'u Rwanda mu ma equipe atandukanye. Bafite ahantu bageze ibiganiro na Lyon Sport. Harimo bamwe muri abo bakinnyi barimo bakina muri aya ma equipe atandukanye murimo mubona bamaze kuba kwikomitinga ko bazakina Lyon Sport mwaka utaha. Isoko mpuzamahanga rirahari, hari uburyo turimo turyitwaraho kandi neza. What I promised abantu bacu ni uko ntabwo dushaka kubigira ibintu bya bindi ngo umwaka utaha ngo n'umwaka ushize bari babivuze. This time around ntabwo dushaka ko biba umwaka utaha, turashaka ko biba ejo bundi sezira ajya kurangira tura concluding a season, twatangiye gutangaza noneho apana kuba ngo hari ibiganiro hari aho bigeze. Oya, twatangiye gutangaza runaka araba ari umukinnyi wa Lyon Sport, runaka araba ari umukinnyi wa Lyon Sport. Lyon Sport ku isoko ryo kugura abakinnyi iraza kubihagaze neza kurusha andi makipe yose muri uyu mwaka, kubera ko yari igiyeho mbere. Twabaga dufite akenshi aha n'ibibazo, ndimo ndinginga Claude washyizeho miliyoni imwe, Claude se nta wundi wahamagara washyizeho, n'ubu tuzabikenera ko Lyon Sport ni ikipe y'abaturage. Ariko byibura hari iby'ibanze byo gutangiriraho bihari, ku buryo umwaka utaha Lyon Sport izatwara ibikombe, izarwanira ibikombe iri ku rwego rwo kubitwara bitandukanye n'ubu. Hafi amwe twashira twahoze tuvuga umufana wagiye, umufana byanangora kubona uko muganiraho. Ariko Lyon Sport yatakaje abakinnyi 11, abakinnyi batanu, batandatu muri 11 b'umwaka ushize, barabakinnyi benshi. N'ubu mukurikirana imipira yo ku mugabane w'Uburayi. Ngiye mfana Arsenal, n'ubu ndishimye mvuye kureba match Arsenal na Tottenham. Ariko Arsenal imeze neza. Mwino minsi imeze neza. Yabatata we. Nga yifate. Nubwa mbere seri hagaze gutyo umusozo n'ubundi ukaba mubi. Ariko nubwa mbere shano bwa mbere Arsenal igeza aha ngaha. Arsenal imeze neza. Arsenal imeze neza. Yifate ukuremo nka Bukayo Saka, ukuremo Martin Odegaard, ukuremo Kai Havertz, ukuremo bara ba defenseri babiri Saliba na Magalhaes. Ubikore ubakurire muri imwe. Ureme umusaruro yatanga. Ariko nubwa mbere ndaguye bingahe ni. Akai. Muri Champions League se?
ni Bayern yadusezereye. Bayern akomeye bya Champions League. Urabonejo ubundi batsinze Chelsea 5 sicyo. Eh. Iyo match nane yabe hano ruguru. Hari kwa gatandatu. Komba mbikurije ari ikipe yanyagiye bingahe. Akunyagira none Peter. Uzi ikintu bita kunyagira mu mupira ni hejuru ya bitatu. Nyine byageze mu ntago byareka tumurebere. Arsenal iruka kwa. Byageze ho man. Reba match Arsenal iruka gutsindwa ibitego bigeze kuri bitatu. Oya nta ntabwo biheruka. Twikomereze muri champion. Anyways, ubwo nandi kuguhurugira. Uramutse ufashe equipe ukayikuramo abakinnyi benshi gutyo bakaviramo rimwe mu kwezi kumwe bakagendera rimwe. Cadre force majeur. Affaire ya Luvumbo ari kuyihindura hiki. Nakina kimwe. Luvumbo yari meilleur joueur wa champion. Ama equipe yose yateranyije abakinnyi bose bari mu Rwanda barenga 600. Nta mukinnyi mwiza wari mu Rwanda. Ariko Luvumbo mwari kuyihindura. Twari kuyihindura Aston Villa yatsinze 2. Eh ni bibiri. Okay, warugiye kuvuga ngo Luvumbo ari kwihindura. Like how? Mukirinda kugira ikipe yobakiye ku muntu. Oya, ekipe na football na gari tennis. Football iteka ko Luvumbo yagiye mu gari. Ninde ngo yitwa nde? Yari Luvumbo niwe ari. Football na gari tennis ntabwo byo rwose byuvuga nibyo. Je igitekerezo cyo nacyo. Ninde kugira ikipe yobakiye ku muntu. Umukinnyi umwe yanavunika. None akaza ni Luvumbo. Uwo mukinnyi yanavunika yabona n'amakarita yanagira guti byo bivuga na bamwemereye hakurikiye barayimuhaye ijana ku ijana yarasinye ariko ntagakina kuko ari mu bihano nyine bamusinyishije amafaranga yo kumuhemba mu kumuhembera ibyo yakoze yego baramuhemba ariho neza ariko ikinyamafuti kirayo yakoze ariko cyari igitekinisiye yarazi gukina umupira w'amaguru yarawuze kirashoboye ariko ntigishobotse kabisa ijana ku ijana ijana ku ijana ikibazo twagize yaba ari we wenyine we could have really decided to cop up twari gushaka uburyo tubigenza ariko ntibyari gushoboka kuko noneho ubu byaratugoye ko bagendeye rimwe ari benshi 4-5 ntago ari ikipe yubakiye ku muntu umwe bari 4-5 beza ekipe ya 17 igira abeze inkingi za mwamba bagendeye rimwe twagize ibibazo ariko ibyo ntibihoraho umwaka utabiraze kwa bitandukanye turaze ko twubatse ikipe yisumbuye kabisa ku buryo kujya mu matsinda araba ari ibintu ariko turabyizera gute kaje ngo tujya gukina na Bugesera nabwo wari watubwiye ariko Bugesera yakomeye turaza kubyizera gute kujya ikipe yura umwana w'umuntu uzuvuye ejo bundi bakame nta kintu muri Bugesera ni umutoza wayo wanyeza ni umutoza Yaya rero nawe uri ku rwego rwa Peter urya nari naguhaye amapeti. Oya oya ariko mperuka kina muri mperuka kina ntago ndi afite uvuga ruvumvu ruvumvuri. Ubu ngo nawe uramubara mu. Bamwana bavugaga makuru y'imikino kuri Dinyo. Eric Dinyo. Akora iki muri Bugesera? Team manager buri. Team manager ibaze afite numwe. Ibaze sha. Mu bakozi ba Bugesera. Yagutsiba kaka kanyafu kamera di ku. Ibaze sha. Ya numupira. Oya ya. Hapo man tubone ipo. Iyo umuntu nyuma yatsinzwe mu interview. Uko Bugesera ngo nta kintu gifatika. Nta kintu gifatika. Muri football irako rusivye gutsinda amajyana maza rwo yitsinza amajyana maza mu nyuma y'umukino harahantu nahuriye nabo bantu muvuga bo badinyo umutoza babugesera n'iki n'abantu tuziranye n'inshuti zanje none bagashaka gusobanura uburyo bari bakomeye ngo twego Rayon Sports ngo twaricaye ngo turayiga ngo twego twaragize ndabagane coach na dinyo reka mbabwize ukuri na president harahantu twahuriye gutya ndabwiye nti ikintu cyonyine nababwira ni felicitation umu mupiri umuntu yagutsinze urakira ukamufelicite ariko ana mapeti ubu ngubu byabaye ibintu bikomeye kandi barwane n'urwo bafite narwo ntirworoshye rwo kutamanuka mu kirere umupira wari uwakeranye nawe ukurikirana gakera harimo nk'abandi se byaranze harya ntuza ntagikora muri Bugesera nawe karenze Oya, amaze nk'imyaka nk'ine ayivuye cyangwa itanu. Umupira arawukurikira. Ntako utari wagize. Mbere y'uko Rayon Sports ijya gukina i Bugesera, bari babanje kuvuga ko Rayon Sports ngo yagurishije imikino ngo kugira ngo Bugesera bizatsinde. Reka twigire mu bindi babu. Oya. Bazi ikibazo cyanyuma. Nicyo cyane. Ufite umufana mujye muri cyane. Njye ntabwo ndi umufana wa Rayon Sports. Ndi umukunzi wa Rayon Sports. Aranyiganye. Umeze kimwe. Aranyiganye kandi. Njyewe ntanga n'umusanzu. Njyewe uyu ntanga ni urenze buriya buceri 100 ngaye wohereze. Ndimo ndereka ikipe hari ibibazo wowe abayobozi bayo ari impumyi batabona aho hari ibibazo impumyi si yo baba bareba ntibaba barabonye abakobwa bashaka aho ni impumyi z'impumyi barababona bikanga ariko nkakura duhasanga biteganya baravuga ngo umuntu azira undi umwiherereza birundi ariko nkakora wasanga birifu
stade moro yarangiye. Uzashakira umuntu umwe nasuma manager. Nawe ko yavuze stade. Ya. Kirango no bende no koma. Pitareka tugane ku musozi. Eh. Bona nangira icyo vuga ngo nkunganira umuvugizi. Mhm. Ngabo nuko gusa ibya Rayon urabizi barabizi. Mhm. Byose twagiye tuvugana ngo baci yagiye navuga nuko twagize ibyo bibazo nyina byabaye ariko umunongo wa equipe ari wateguwe neza ariko biranganye. Mhm. N'indege ira hejuru. Sibiye ni yede kora makosa yigeze mu butari umuntu bambwiye tuzishyemo benzeni ikigaranje batigira nta kibazo yigeze hirya n'imanuka ntuza ubutari mu manuka icyarimwe imanuka butosho butosho ariko ubundi ibya byo byatwe twese turabizi ariko kubijyana n'abakunzi ba Rayon Sports rwose n'abantu bagabo cyari cyaramu ma fan club niba kugeza ku mukino haje dusigaje mikiri ngayo ibiro nibiri ariko kugeza ku mukino wejo bundi ingoma baracyaza baracyaza kandi rwarukuru bacyarugaragaza ko ibintu byatoye byose barabizi ikindi buriya nigiye byanga ugasanga n'ubundi ari namahirwe yandi agiye gutuma ugira nibyo bikomo uzatwara n'urugero nk'ubu ngubu niyo tuza kutwara igikombe cy'amahoro n'iriya kipe tuvuga ngo ntabwo ishoboye ako kanya no kujya gushaka kumukinyi wihuta kugira ngo ubone kusohokira igihugu ukagenda bihuta rwose none no kubisaba mwata nka wundi wazageje ubundi na utaguhamyaka ugikenyere ugikenyere ariko ubu ngugira mu mwanya kwitegura ngo ngabivuze urahari kandi none bashatse abatekinisiye ndiko yabarenganya SG bashatse abatekinisiye bayizi ibyo bintu eh buriya SG arakoordinate agashira ara ni coordination agashira ibikorwa hamwe ariko ubu ngugira ari abatekinisiye babishinzwe ari gushaka abakinyi buryo abahanze nawo mu gihugu bazameze neza icyo nasoza nuko nabwira uwo muhungu wa wundi wagiye yuko mubira azajya kuvuga nta izajya avuga mu president ajye garuka avuga ubu nta gisho si jo vuga chairman wa pete nawo yashoboka namanje kurengera eh nawe ajye avuga wenda nashaka ajye mpera aho ngiye usubira inyuma agenda ariko kugemere kuvuga abayobozi ntabwo byemewe ngira ngo nabishinga muri apere agomba kwimubwira ikindi surizaho nuko umuntu witwa Songa mbere nubwo yakoze biriya bintu ariko runa mwenda yari yambaye nawe uramwena n'uyu nkotanyi ka nkotanyi turazubaha niba agiye gusinyisha abafana ajye twara imyenda yanditseho bibijya bya amakipe uhuye n'imyumvire ye n'imyumvire uramwena n'uwacu twese yo kwigira rero ibindi bintu abya ntabwo bira siba nabyo n'ejo tuyangirega bamubwira byo kugira ngo byumve ariko bagira n'abandi bayimubwira hari ibintu bikorwa ari bidakorwa eh kiri gi no gushimira nta kundi umwanya wa mudaha ariko ubwo nabantu yambariye umwenda nawe nabo bagomba kumuhisomo Boya bambariye akawukoresha nabi agakora ibintu bidafata kandi buriya ari umwenda usanga ahantu kagera muri mizo kubonamo ntabwo bigera mu bintu bigize burya nko ku munsi w'intwari nange na bamundi abambara tukoti turi mu kibuka ariko ukoresheje amafuti banyaraho bagomba kuguhisoma kuguhisoma ubuse wagize ngo sinzi mpamvu televiziyo nyine ngira ngo narombe naraza kugira icyo avuga byara ariko ibintu uko yabivuze bakubwira ko ibintu byari bizaje buretse gato pita oya nibarekera bemeze bite kuri stade nigeze kuza ibintu bya Rayon Sports ntabwo ari ngiye kuvuga nigeze kuza kuri match ya Rayon Sports kandi atari buvuge ya Pele ntabwo ari buvuge ya Rayon Sports na Kiyovu ayigarutse uri kumva noneho abafana ba Rayon Sports bari kuri imidirimbo icyo gihe Rayon Sports yatsinze Kiyovu bari kuri imidirimbo ngarabwejagura arabwejagura arabwejagura Juvenali arabwejagura biriya bintu nyuma ya match bimeze bite iyo mumaze kumubwejaguza wavuze ko washaka kubwira Juvenali ko abwejaguka oya barabiririmbye barabiririmba n'ibyo si wowe nturi umufana siko wavuze ngo nawe uri Claude cyo yagisubiza neza ko yego ni iki niba narabafana iki gihe bana ibazo byabwejagura I'm going to go to the house. Twa turi kureza za match za Arsenal match isa buriya bakoresha amagambo akomeye cyane abita bahuriga ba Liverpool noneho bari gukoresha abadayi hada arimo na fa urumva F1 rero mu kibuga niyo mpamvu tuvuga ngo bijye birangira muri stade rwose ibyo bintu ndabyibuka na Van Brak agiye kwivuga avuga ngo ngo akantu ho gapira ngo cyo mu tuzo dukira mu kibuga hariya ngo abantu bagapfe nyuma nyuma ya match ibintu birabira kumeza abafana rero yo discipline twebwe nk'umuyobozi wacu wa Rayon Sports ni uduha n'urugero rwiza bati ndashaka Rayon Sports vanga baba kunzi babafana ariko ni kugiye abantu giye kuba ngo byabisazi ari ngo byabisazi ari byajya kubeho kera ugasanga umuntu heragenda nk'unzo mu muhanda cyangwa kuri kuntu ari byeje bihinduka yari itendetse mu modoka aragenda ahagaze kuri moto hari bari abantu bamwe baragenda abona abantu discipline hari disipuri umuntu bakira ngo bafata ibintu abona ntazabishobora
ahisa mutamo ibyo rero bavugaga byo kuvuga muri stade muragutera indirimbo ntacyo bitwaye ariko nyuma ya stade se nibikomeza ukigendera bibaho rwose hari ibintu ubwire ya voice note utayifatiye muri stade kwambara yitwa Dani Collection. Oya muhora mwashutse mu rwose. Dani Collection kabisa. Tukamo hano kabisa. Nako tutagera tuba tuganira n'abantu bafite ibyo bagezeho nk'amwe. Eh, tuba tuma kwisanisha. Tukabahisha mu gakeye. Nako se bigushereza hi. Musora nabwogoshe. Ubu bwanwa burogoshe. Ndiroke waye hano. Oya muntu bizitiro rwe. Ngabo mu hayo gisoza burashukuje. Amatara nkumvise rumba hano bira. Nanye bwo nanye baramesuye mese. Uhanagure mawo hano. Ya na feel reka tubashimire. Kuduha platform nkingi. Twari tubikeneye ntabwo ari ukubeshya twari tubikeneye ko tubwira abakunzi ba Rayon Sports bakamenya ibyo turimo dukora kuko after all okay hari bitarakunze hari byagenze neza twatsinze APR bitatu muri iyi sezo twatwaye igikombe cya Super Cup twatwaye igikombe cya RNIT dutsinze ikipe ya Kiyovu Sports bitatu nabwo hari byagenze neza ariko hari bitarakunze birimo n'ibyo bareye bifuzaga kurusha ibindi twatwaye igikombe cya Championnat cy'Amahoro we officially can say sorry dushobora kuvuga tuti nukuri mwihangane agahinda kanyu niko kacu ariko next year is better hanyuma naramwe tubashimire show yanyu ngiye ku giti cyanjye reka nivugire show yanyu ndi umufana nabakurikirana cyane muri cyane Peter abizi igihe cyitwa entertainment muziki ndawukurikirana ijana ku ijana abafite ni ijambo kurindi ubyanze bikunze kabwe bwe karimo karagukora hano ngo mura pisto muri warunuza namena guri jaguri cyane se imbuto z'amantuza ziraturaza anyways mwakoze cyane kudunga mwakoze namwe kuza byari by'agaciro kubana namwe kandi Rayon Sports ni ikipe nubundi duza ku mutima sane trace live turacyari kumwe namwe tubasezerera bakomeza twakira n'undi mutumirwa mwakoze cyane nibutse abantu yuko mushaka amafoto meza na video nziza mushobora kubishakira muri DD Studio bafotora neza bafata video nziza bakora amakadre bakora ibintu byinshi bijyanye na photography ndetse na videography bakorera kwa Ndamage muri etage ya mbere wababona no kuri Instagram DD Studio 1 ndetse na nimero yabo ya telefone na ibaha kwa 0781 mirongo itatu n'icyenda